kuri twese abakinyi abafana ni batahora umunezero match ya mbere barabatsinze match ya kabiri niki cyanditse mu kipe abagaza ishambere na mbere nuko badutsinze batatrushije ima turushaga igihe badutsinze nicyo gituma twavuze ati amakosa twakoze ntitwayasubiye twaje gukina imatu tuvuga tutiza kwirinda no gutsinda abakinyi bacu bagerageje kwirinda kandi twatsinze ibitego byari bikeneye bibiri twabibonye nuko ibyo twari twavuganye tactique abakinyi bari bameze neza niki cyakosetse kuri umukino w'umuntu nibaza ko uno munsi ba respect tactique tactique de jeu yari nziza n'abasimbura bagendaga binjira muri mood kandi ko ibyo twakoze kwibuga babikurikize nibaza ko igihe cy'umunsi wa mbere badusumije hagati n'umunsi wa tugeze gukomeza hagati hanyuma turacyari ubusatirizi twahinda ubusatirizi kuko bari babyise ko babibonye rero twasemo abakinnyi hagati benshi kugira ngo turonke imipira turekibera imipira yose kugira ngo tubatake mugiye muri playoff ni imikino izabigoye mugiye kwitegura gute ku ruhande rw'amagaza nibaza ko umukino wari ugoye wari uyu umukino wari ugoye iriya ni turnuwa ni marato turazi nyine tujera marato imatch yari igoye ni match ya knockout iyo ko tuyitsinze nyine tuzabijera tuhageze murakoze noneho